asuzuguye ako nimba bamufashe bakamugereranya n'umuyobozi wagasobanuye ikigaragaza ko Junior ashoboye ari umuhanga ninakora nawe abizi neza cyane umva rero kwibagereranya na Junior ahubwo kandi utangiye umbwira ngo yewe umugereranye urumva ko ari umushuti wanjye ariko twaranababaranye bera Junior ni shumi yanjye mane tuzagaruka ku ifungwa ryanjye nawe kera tukira abana tugihubuka urumva ko twanyuranye muri byinshi hano mu Rwanda uyu na Junior mwaka abana bagira udukosa nyine ikindi mana akora kata zawe n'uburyo ukoramo ibintu byawe bano bantu badukurikiye ubibumvishe neza kiriya filime bagomba kuyigura ibihumbi bitanu kuri eastflix.tv amen kumeza turinde imana yahaye Eric oya imana yahaye Eric kuri ngo mara ko dukoreshe Yes, reka muzuka nkwifurize ibihe byiza aho kuri Kizimbi TV nizere yuko umeze neza ahuri hatandukanye mu bice binyuranye by'isi ndakwifuriza kugubwa neza ndakwifuriza ibyiza byose mu buzima bwawe niba bitameze neza niba utaryohewe niba ufite ibikumbangamiye mu buzima n'uyu munsi utameze neza zirikana ko uyu munsi iyo bitameze neza ejo bigomba kugenda neza uko byagenda kose Nigiye ari kupfa ahubwo ntiyagira ikintu gihinduka. Ngomba kugenda neza. Ngomba kugenda neza roko. Ari umutipe ndi kubona ari kuvuga ngo ngese ko twakoze batubwira ngo ejo ni heza, ejo ntiharagera. Ejo ntago haragera nyine. N'ubu twicara no tuvuga ejo ni heza, ejo ni heza roki. Nyine ibyo bintu nakuze babimbwira. Ariko ejo ni heza. Hari n'igihe ejo haba ari habi cyane ariko kurusha. Urabona isahani iri kugana. Aho yameze gute? Isi iri kugana mu minsi y'imperuka sibyo kandi mu minsi y'imperuka bavuga ko mu minsi y'imperuka ni ahantu turi kujya ubwo nuno ahantu turi kujya mu minsi y'imperuka ngo ishyanga rizaba ritera irindi inzara ica ibintu ibintu bitameze neza ku isi niho turi kuganira aho hantu inzara ica ibintu gute se kandi ufite ikintu uri kwitamo kwitamo se n'ibyishimo no kwibagiza ibibazo kiza cyo kwitabyo ibibazo urabyibagira nakanya niba utari mu bihe byiza ukaba ufite internet ukaba ufite ibihumbi bitanu byawe kanya ndaje nkubwira ukuntu uri bubigenze aha ufite igihe tunyaruka akura muri net aho byibura urumva ko ntangiye amaso mabi bwana munyamakuru mfite amaso meza batazanagira ngo ndebe imwe nyine reka kugenda uzukuna no maso n'abana bayakunga kamera bwa mbere batazanagira ngo nkurumuje ariko reka maso n'abakobwa simba kira DM ngo ya maso hari abantu bari bazi ko ndebe imirari cyangwa yego twakiriye umusobanuzi ukomeye hano mu Rwanda ubu ni umushoramari muri sinema ariko yanayishoyemo mbere kubera yuko benshi mwamenye platform nakunda kubabwira yitwa agasobanuye films.com Njya nkamamaza mfatanyije na Kadafi ariko bishyura Kadafi giye sinishyurwe ariko ntari byo sabe nshobora kukwishyura ninza ariko ndakwishyura ngaho nyishyura ibirana by'amezi atatu basi ku mwaka watangira usobanuye filimi bari batangira kwishyura ugira ngo wowe ndavuga ibyo kugasobanuye films.com nyina yo mu gasobanuye yashoye muri ya filime nibatangira kwishyura ngiye nzaya guha amezi atatu yawe yitwa Kimomo Ngombwa Kirabiranya Kibarumu kiba kiniki kiba tura eh benshi mwamumenye mu gusobanura filime ariko uyu munsi ari mu isura nshya ya yumwe mu bagabo cyangwa se mu bagore kuko hari n'abagore bashoye imari muri sinema harimo ba Aria niyo mpamvu uvuze ko hari n'abagore bashoye imari muri sinema uyu munsi afite filime yitwa umujinya w'umusirikare ariko ku muntu utararebe iyo filime uwo mujinya ushobora kuwibaza yatangiye ari indirimbo base koko ubu ngubu koko roki nawe araje dutemo turashaka gukora n'umujinya w'umusekirite umujinya w'umusekirite umujinya w'umusirikare ni filime nziza cyane irimo umuntu uzi ko ari umustari mu Rwanda ayirimo umuntu wowe ubwawe mufana wowe muntu wowe washyigikiye umuziki nyarwanda cyangwa se sinema muri rusange umustari dufite hano mu Rwanda wese ayirimo
uhereye kuri ba Kadafi bakizamuka kugeza kuri ba Roke hejuru na ba Dumba. Filime bayirimo Anita Pendo, filime ayirimo Brianne, filime ayirimo nyirimo Sabe uri muri episodes noneho bazakuma nyuma ibintu Sabe wenda tunataratangira tubanze tunakwisegureho nagutindiye ariko nange sinje mu byukuri Sabe simusaba imbabazi imbere ya kamera oya ntago bihagije ndaguhana ka ruswa ndaguhana ka kitu kidogo Gurusko ni kuchenya baini. Iyo itoji kidogo. Cyangwa sinzi byo. Abadukurikiye mu bihugu mutuyemo ruswa mu yitangwa iki? Muri Kenya bayita kitu kidogo. Mu Rwanda niho yitwa amazina menshi. Kubura ikinyarwanda cyo. Bayita ifanta. Mu Rwanda ushara kwita gafanta. Oya mu kirundo ahubwo niho bita mu kinyarwanda bayita kabitugukwa. Oya. N'umuti wikara. Oya ruko no vuga none se umuntu akaguha kuguha kantu. Umuti bikaramu kagurira fanta kabitugukwaha ibyo ngo byo ntago bakiri mu kirundi ngo bayita igiturire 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 abarundi badukurikiye bababize barage niho nakunze kandi burundi naha gasobanura baragakunda koko ejo wundi hari umuntu wari uriyo yambwiye ko ahantu kuri hoteli yabaga kuri reception ngo birirwe birebera gasobanuye abarundi nge najyaga mbona na magroupe y'abantu bacuruza filme zacu abafite amasare ba appreciating ibintu dukora kurusha hano gasanga bari muri yo group bazicuruza bavuga bati A1 nibi biganire ngo barabivaninga ubu turaza kurya iwanje ibinyama ziri buze gutekwa ubwo filme za roke zasotse ukabona bari kubivuga muri group ukavuga ati wow ubu tugeze naho umuntu ibyo akora bitunga nabari hanze y'igihugu bakarya kubera wavuze ugusagurira amasoko yo hanze binejeje iyo wavuze umuntu abantu bari Burundi benshi bakaba barye wipoye bakabona ibyishimo bakanarya ubundi Rock Entertainment ni company nandikishije muri RDB yo mu Rwanda niyo mu Burundi ariko umva yandikisha muri RDB RDB ariko no bakubaza ati ese ni company ikora iki bagushyire kuri cya kipapuro harya nicyo bita registre de commerce bashyireho ako shawari mukuru nakuze nkumva ariko registre de commerce eh no bakavuga bati ukora iki nyine company yawe icuruza iki mukora ibiki ngiye kuri ri registre de commerce yanditse ko ncuruza ibyishimo ucuruza ibyishimo n'ibyo yaritse muri RDB nari barabizi igihugu kirabizi ko Rock Entertainment ari company icuruza ibyishimo icuruza ibyishimo kujyana abantu kandi ku kirango kujyana abantu muri ucuruza ibyishimo kuri make kuri make suko dufite na company bukera bugenda ijyana abantu ikabereka inyamaswa bakishima kimomo safari ngaha gasobanuye umuntu atafite stress niyo baba bakwambuye ku kazi ukire bagasobanuye ukitwumva stress itishira abafite umubyibuho ukabije kubera kuri gasobanuye bagiye basubira kuri taye mbega abantu babayeho ubuzima bwiza ejo nawe na famiye washyiraga filime muri lockdown ariko ibintu wahakoreye abantu washyiraga filime bugesera ibintu wahakoreye roke bugesera muri rock down se nuzi ko gasobanuye mwa distribute waga ntaga ariko ngiye najya gansoka Kigali nari mfite amamoto yoherezwa yahubwo nari mfite amamoto ngiye ngo numwe mu bakozi bawe rero babihakora ni ukuvuga ngo ngiye ikintu nakoraga muri rock down kuko abantu imwe ya mbere yari ikaze abantu bafite ubwoba bavuga ati no tuzasohoka dute irungu rigiye kutwicira mu nzu twese dufite ubwoba abantu baguze filime cyane baguze gasobanuye cyane kurusha ikindi gihe cyose bavuga bati byibura umuntu nimba agiye no kuguma mu nzu abafite ibintu areba ntamenye ko umunsi w'ijoro bize filime ifasha umuntu amasaha kwihuta kiragira rero nari mfite moto eshatu zashyiraga abantu filime buri bahaye filime yishyura make noneho ngiye nanjye ngafata imodoka hakagira abonca menshi ya VIP ngenda ubwo ni abangabo ba VIP rero ba VIP rero nibo najyagaho ubu bishyuraga menshi nakoreraga bake ku munsi ariko umutubwo nizongega urumva ngiye sinasohokaga Kigali wabona ari uwo muntu wagiyeyo oya ni wowe ariko yabaye serivisi nziza oya serivisi yo ni nziza ndavuga umukobwa nyine wari muri urwo rugo uko byagenze nyuma ya savimbi aranze nyuma yo kubwira nyuma ya kapi Eki rero akobwe ubwo ntagare n'undi gishyiramo umukobwa story tumvikana ko umuntu ari igihe hatari nge ariko abantu aje bitoki ngo ni cyane kijya gicumuga
gica umugari ngo nta numa y'inyanda kumamera burani savimbi mane aki ibintu wakoreye kanzenze ndabikubwira nyuma hanyuma nari mbivuze duhere ku bintu biri serious by'umwihariko mwarabibonye mu bitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga z'abantu mukunda hano mu Rwanda filime yakozwe na Rocky afatanyije n'abafatanyabikorwa be ni filime iri kuri platform buri muntu ashobora kujya akishyura 5,000 gusa ukagura ibyishimo byawe by'iteka ni ukuvuga ngo urishyura 5,000 ibyishimo by'iteka ubu biguze Imani uzisesabe wenda n'abadukurikiye babyumve reka tubibabwireho ni ukuvuga ngo nari nsanzwe nsobanura filime n'ubu ariko ndabikora noneho gusobanura filime bura ntago bigoye ndi kureba ikiganiro wakoze uri kuraburi hano ukajya uvuga ngo ngo mbega mabuno ufite numvaga yankuruye sinzi ukuntu ibyo byagiye sabye n'amabuno kandi wowe ntuyakunda oya ahubwo nahise mvuga ni akantu kirari irari ni nk'inkorora nyine ntago wabasha kurihisha buriye kandi wowe ntaryo ugira twese turegera ubwo turushanwa kurihisha irari riri muri kamere yacu Rocky agira irari sha ikirimo umuntu cyose kiremanywe akantu kirara ahubwo turushanwa kuri kontorora gute no kurihisha ngiye mbasha kwikontorora irya no kurihisha ahubwo uri kontorora dore umugabo uhishira dore ngo uri kontorora yenda ari kontorora uri kumva sasa be ningiye kukubwira nti gusobanura filime mbikoze imyaka myinshi byadukoreye ibintu byinshi byakoreye n'abanyantu benshi birabashimisha hari byinshi bagiye bamenyeramo bura filime zigenda ziduhumura isikaba nk'umudugudu kuryo usanga umuntu azi nk'ibibera hanze biri ubuzima bw'ibindi bihugu byose ni nk'umuco nyine uko abantu bakina imico ni nk'ikina mico nyine kuryo umuntu ari filime mu Rwanda akabazi ngo mu Rwanda bakunze kurya ibi hameze uku nyibako zimeze uku umutekano wo kumeza uku wareba filime muri Amerika ukamenye ngo wenda FBI biri ikora umutekano gutya uhamagara gutya ugatabarwa urumva ni ikina mico nyine imico y'ahantu ukayimenya twabaje nyine gutuma imico y'ahantu hirya no hino imenyekana turavuga ati n'uno twatuma na filime zinaha nazo zimenyekana zimenyekanisha umuco wacu cyangwa se natwe kwa iterambere rindi tugezeho cyase ari cyo dushoboye binyuze mu myidagaduro buriya hari ukuntu ibintu bimenyekana kurusha cyane nibwo rero twavuze tuti reka ariko nkinisha filime ndebe icyo ukuntu biba bimeze igihe nahere nsobanuriza abandi nkinisha filime no mu gukinisha filime ndavuga ni reka nkinishemo ibyamamare biba abantu bafite abantu bakunda wenda bizagira ikintu bifasha nkinisha seri kumva nshyiramo ibyamamare byose hafi ya byose byo mu Rwanda bitwika guhera ku banyamakuru abe influencer aba DJ abahanzi ba gospel n'abasekira bose mbashyiramo barutwitse bose mbatamo kugeza ku bafigira n'abastari rutwitse wa mbere urimo nindi ni bose ibaza harimo ba Young Grace batwika harimo Banita Pendo bose tunabashimira cyane Banita Pendo fata ku mavuta arimo akora ibitendo bya danje se ngo tuvuga abantu bose utaragera kuri Dumba koko Dumba akarimo cyane ariko umva buri buhere kuri Dumba Dumba ni rutwitse nyine na warimo cyane ari byongereza abayivugishwa bitumvikana eh none iyo kindi iyo utabisobanura uzuko abantu benshi batari Kadafi arimo yitwa ngo CP Kadafi commissioner Rekumva arimo atwika cyane ashwanyaguza Serge yamuremye ugafata umuntu uririmba nka gospel ukunzwe akaza no umupolisi arwanya ibyaha bari fresh noneho akumira icyaha no ibyo bintu nkinishiyo filime ariko filime ziravuna pe ntago nenze ko umuntu aza kuri set wishyuye abantu wishyuye ibikoresho wishyuye muri bukorere ikirere kigahinduka mugataha mwese aba director aba producer aba figira ibiki mugataha mwese akabagendeye amafaranga ubwo rero kuba nicariye muri studio yange nsobanuye filime nk'eshatu ayawe yinjiye ugataha ejo mukagaruka ejo umukinnyi umwe akagira ikibazo gutyo gutyo filime irarushya mugashutinga mwari muzi ngo se ni mwiramara nk'isaha imwe ikageza mu gitondo ikageza mu gitondo apana bya bindi wenda abantu bashutinga filime ugasanga bafite ahantu bahora bakorera hamwe iyo bahageze bakora nka episode ebyiri twe twavuga hano nimba uyu munsi ari set turayikorera mu kabari bw'akabari kuzuye abantu icyo kunywa cyishyuwe ibintu byose umunsi ukurikiye mukajya ahandi gutyo gutyo umva filime yaramvunnye no guhuza ibyamamare buriya byinshi bingana gutyo abastari benshi bo mu Rwanda gutyo baba bafite akazi kenshi
bafite bafatisha nabyo ntibiba byoroshye ubwo byoroshye ariko nanabashimira bagerageje kwitanga bambonera umwanya dushyira hamwe dukora ikintu cya danje ariko ngiye nta numva ko kiri aricyo cyanyuma cyasari cya danje ubwo twari tumeze nk'abari kureba ko byashoboka iyo filime rero imeze gutyo yahenze isaba ko dushyigikirwa filime twe amafaranga angana gutyo habamo no kwikopesha habamo kwitabaza inshuti habamo nabo nibyo byamamare bimwe bivuga ati nge rwose naya moto cyangwa se naya essence si yakeneye reka nze ngo supporting nabyo bibaho cyase ukanishyura bibaye ngombwa ariko silansi ariko ikintu nakubwira niho uyu mukene abayifashe oya nashyize muri silansi nawe ngira kwirebo ikintu ya Kadafi bampamagara nk'abahamagara mbiranse rero buri muntu utaba bampamagara noneho twaye umukene akabayifashe noneho iyo ibintu bigenze gutyo filime yaguhenze cyane uhita uvuga ati ko dushiye amafaranga tuzayaguririza hehe bora naje gusanga mu Rwanda dufite ubushobozi bwo gukina filime yose ibaho na zimwe Hollywood bakina kuko dufite abana bafite ubumenyi sinza hano bihugurira mane nimba ruko mu Rwanda wenda hari internet imeze neza iterambere ryihuse hari nk'abantu duhora bavuye muri Amerika bakavuga ati sinjya menya ko navuye muri Amerika nageze mu Rwanda kuko ibintu mbabona bikimeze kimwe internet bihari umuteka byose nyine ubona ari fresh nimba ari byo bituma abana bari hano hanze bihugura cyane bagakora ibintu birenze bakora filime za danje na Hollywood bakora ariko babura umuntu wabaha amafaranga afatika ati nkorera iki kintu iki niki imodoka zigurutse bagire gutya nicyo kibura kandi kibura umuntu gituma adashora amafaranga gutyo navuga ati nzayagaruriza hehe uzayagaruriza hehe roke nashoye amafaranga menshi muri iyo filime abapeti bagerageza gukora ibintu bishoboka filime ya danje igurizamo ibyamara bingana gutyo kandi bagakina ibintu bya danje ubu ngubu rero mpita mvuga ikintu tugomba gukora no gufata iyo filime nyishyize kuri YouTube nago nabona amafaranga YouTube nago yahita yishyura gutyo ndavuga reka nkire kuri website yitwa eastflix.tv wenda uraza kuba piningira link hasi iyo website ni fresh ikora nka wenda irenze za Netflix nyine ukuntu ni website ujya ukifungura itubona iyo filime ugakandaho bakagusaba kwishyura ibihumbi bitanu urumva rero abantu bahora bavuga ngo ibihumbi bitanu ureba izo seri ureba iyo seri yanjye yose donc ureba kamwe cyangwa ureba zose episode zanjye zose nasohoye uhita uzireba ku bihumbi bitanu byonyine ibihumbi bitanu ntabwo ari amafaranga menshi ku muntu ko kuvuga ati nkunda ibintu mbese sabe nje hano nkavuga nti ndarwaye ba bantu wenda dusanzwe tuneza si bavuga ati uyu muntu katumutera inkunga yivuze sibyo ibihumbi ijana bibiri icumi watanga bibiri bitanu hari icyo byafasha ariko mu gihe umuntu yakoze poroje nk'iyo iba ihenze iri no kugerageza kugaragaza izindi mpano hano zitari zizwi kugaragaza ibyo byamara ukuntu birenze muri acting kugaragaza impano z'abadirector n'abaproducer babikoze bandi abeditinze iriya filime ngiye ubundi irashaka inagaragaza ubumenyi abapeti bafite ariko batari babasha kubona ahantu bugaragariza uburyo umuntu wese uzayireba azavuga ati mu Rwanda kumbe bafite ubushobozi bwakora n'ibirenze ibi amafaranga ari bakora ibikubye inshuro nk'ijana urumva rero filime nimba nayishyize kuri website ngo ati nigurwa bitanu umunyarwanda wese udukurikiye aho yaba ari hose ku isi avuze ati reka mfungura ariko iyo link eastflix.tv ndebe ibyo byamamare nsanzwe nkunda byakirinye filime na Rocky ni umuntu wacu ibihumbi bitanu reka mbyishyure mana uba ari umusanzu wa danje ku buryo noneho nimba ushoye amafaranga ukabona urungutse nubwo twese tugiye gushora ibiceri ni risike noneho nanjye urabizi nta n'ibiceri mba nifitiye ntugupfa gufata risike ugenda ukusanya utubonetse ugakora urumva noneho icyo gikorwa kibashije kubona ayo cyashoyemo akagaruka kiyongeraho nk'inyungu nke wahita uvuga ati ibintu birakora ubutaho nuhakorwa filime isi yose yayagarira bakavuga ati ibintu bimeze bite none se roki filime ifite izina ry'icyongereza filime ikinnyo mu cyongereza urangije urayisobanura abanyamahanga bazayumva bate ikintu nashakaga yavuze nti reka tureke gukora ibintu bikomeza biri lokali hari abantu bakunda agasobanuro atari ukubata yobewe icyongereza ni nabo benshi bareba filime zanjye kuko baba bizeye ko ntari bubabeshye tu kuko umunyarwanda arananiwe mu mutwe afite akazi kenshi sibyo afite akazi kenshi bashe bahorananiwe uri kumva nawe urananiwe utavuye ku isimbi wavuze mu mutwe winaniriwe ukeneye kuruhuka kujya gushyiramo filime ngo ube konsantere cyane umwana nacaho uhita usubiza inyuma ati hari akajambo bari bavuze ntari numvishe neza
bikuvuna mu mutwe nyine ni kongera kwikonsentra cyane kandi atari uko icyongereza utacyumva ariko iyo harimo filime wizera uko iwamaze kumwizera ko ijambo kurinda ubuzika gusobanurira ukuri no kubera wishyiramo washaka ukajya no kuri telefone ukicatira ukabyumva nyine tunatwika ukishima nyine sibundi ruke tukiraho ngaho asobanuze ntago mujye mutubeshye shasinza abandi ariko abona agenzuye barahari batabeshya kandi filme zacu zirebwa mu makaminuza cyane zirebwa n'abantu bize basobanutse ubundi nta n'umuntu udasobanutse ureba filme yacu cyane ni bake ahubwo n'abatazi indimi bazigira kenshi muri filme zacu kuko bari subtitles rimwe na rimwe cyase ibintu bavuze nyine umuntu yakumva ikinyarwanda akahita abona nk'ibyo bavuze akabihuza akadata kuri akajambo gasobanuye ibyo rukavuze ugasanga filme za uri mwarimu oya filme zanjye ubundi ni kaminuza yindi agasobanuye gakora nka kaminuza ni nka zayerika n'ibindi nka bigisha abantu gusoma nigisha indimi gusoma no kwandika no gufera ako by'umwere ko twinjye ubundi muri filme zanjye nigisha abantu gushaka amafaranga no kubaho wishimye ibintu bya stress wapi no kuvuga ngo abo bantu rero mwese mudukurikiye umuntu mugiye aje nakavuga ati nakoze ikintu kimenze gutya na gutya ishyura bitanu mani ubanze ukirebe buno ndabizera abantu bazatujajinga bajye bavuga nakusibye nanjye bahora bavuga ngo ngo mu Rwanda ngo filime zaho ngo ntago zimeze gutya ngayo matiyatere senga ibiki ngo nagari filime ese umusanzu wawe ni uwuhe nyine umusanzu wawe ni uwuhe ahubwo nge uwo nakwemera ni uwakwishyura bitanu agiye kugerageza ngo arebe avuga ati kuko wishyura bitanu ugende urebe koko niba ari teyatere ehe aza avuga ati Rocky filime yawe nayishyuye nayirebye nasanze koko utarabinogeje neza ongeramo iki niki ugatanga umusanzu wawe kukorega nimwe twe dukorera abantu tu nta kintu twikorera no kuvuga ngo we ntago waza hano ngo uvuge uziko batari kukureba uri buze kugira views ebyiri yawe niya madam wenda n'amaniga yawe ngeje ugaruke sibyo ubivamo tu ukajya mu buhinzi cyangwa ukajya mu bindi kuba rero natwe dukora bino bintu tubikora tuvuga ati abantu bazabireba tubatekereza uwo abantu bahako batangiye no kubireba eh batangiye by'umwihariko nabonye video ya Judite niyo nizera na uriya mugabo wende bamwita nde Sande Sande Justine bamaze kugutamo kare cyane Judite yatanze amafaranga angahe noneho reka tunabashimire maze kubona ko abanyarwanda turi kugenda tumenya imvune z'umurimo tukana supportingana tugashyigikirana iyi filime ejo bundi narayironshinze muri Hotel Park in Hotel nziza cyane wenda tunayishimire inameze neza abantu mujye musokera kwa Emirisha ndikumva baradusupportinze bado hotel turonshingiremo Park in Radisson hano noneho oya hano turi inside Africa hano hirya inyuma yiyi eh ni inyuma ni hirya nyine kuko hano niho wagezwe terese mu kintu kiri baturaye noneho naha ni heza ariko byatarukorera no no mukuru nshinga filime nari mfite ama flash n'ubu ndayafite nawe nakuzani ndi kubunje nakubwiye ngo ndandaza ibyishimo ese rero kidosobanura ari gukora iki jewe iyo utaba umusobanuzi wa filime ahubwo mbaza ngo nza gusobanura nakoraga iki kuko siko akazi ka mbere nakoze nabaye umumeni kuva ke nge natangiye gukora ariko mani niga primaire miga ibicere gukora iki fera tunese gufera nakazi oya mbwira nyine iyo utaba umusobanuzi wari gukora tubanze turangize icyambere tubanze turangize kira kintu cyambere cya Justine na Judite Judite muri iyo sari nari narunshingiye mu naba babo kakana kagahanze kaburamuzi kakana karirimba neza kitwa gute ni babo eke harije twa babo wa mwana ufite umunyarwanda muke uwo mwaye amafaranga ntabwo uri kwibuka amazina ye oya ni babo nge si babo ni babo ahubwo izina rye ry'inyarwanda ariryo nibagiwe yitwa teta oya se ibyo guteta muri Kigali kandi yitwa teta babo yitwa teta mani eh ii ndese si umukobwa yitwa teta ii umvaga ari niga se oya ni umukobwa ndabizi ii noneho ni n'ishumi yanjye turonshiga filime noneho bigeze hagati turavuga tuti hari na flash ukeneye kuyigura yakwitanga mu rwego rwo gusupportinga kugira ngo n'ubutaha tuzongere dukore filime nziza tu ko bari bamaze kureba aho bigana umuntu bita Judite ese yitanga miliyoni n'igice yanahaye fata ku mavuta miliyoni fata ku mavuta ronshinga album ye okay mu gitondo bukino noneho nayo watwihamagariye Judite uri kumva
tubwira ati ya miliyoni n'igice twahurira kuri KCB ntabwo amafaranga yawe ndabona tuye umuntu ari seriye ntabwo ari byaba indi umuntu yemera atazakora igitondo kabisa twahuriye kuri KCB ahitamo amafaranga ngira ngo uraza no kubibereka uwitwa Sandy Justin nawe bari kumwe hafi aho Sandy Justin uriya nyiri Sunday Entertainment n'ubundi asanzwe afite no kumwifashiriza abahanzi batayifite iki nabo bakubita miliyoni eshanu we ayishyuye we yishyuye miliyoni ariko kandi ntago ari ukuvuga ngo filime ni yabaguze tu wapi ntago ari filime baguze cyane cyane ahubwo ni wa mutima wo gusupportinga nk'umuntu nawe wihirinze ubuzimvune z'ibintu tubamo pano aho ndubirebira kurakabura judging gusa abandi ngo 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 ni umustari ngo murahura ari gutega moto adatega moto se wirirwa ureba ibintu bye uramukunda ibintu akora bikunda ariko ntujye utanga amafaranga ngo nawe amere neza nyine nimuhura nyine gukura mu judge mvuga ati abantu badakora mu mifuka abamimpire mu mifuka bari mimpire noneho abantu barishyuye ibintu bya fresh n'abandi bose nabahageze bose mbonewe none se ubwo iyo flash ni ukuvuga ngo niba hari nkingagara imire kuri biri muri America ashobora kubwi kuba yavuga ati yishyire mama ngenda guha miliyoni ebyiri mama nawe yinjoying arebe dumba ukuntu akubita dumba zino kwa acting dumba none ubura dukina filime rero reka ngubwire twakirinye seti na fifira yarimo wa mukobwa na warimo fifira mu rapere kaza mbere mu Rwanda fifira nawe mu acting neza cyane ahanganye na bossi we dumba na muraburiza abona ko hahiye dumba twagiye kwa acting ha boro tuzi ko turi butahe tuzi ko turi seti rumara nk'amasabiri tuhagera saa saba z'amanywa nabafata ku mavuta abandi bakora scene zabo barataha mpano uzi ko byageze saa kumi za mu gitondo dumba akiri kuri seti akiri kwa actinga dumba aritanga mana atarakaye atababaye ahubwo nongeye nkajyana nibeta nigirira ibitutsi nkajya kuryama mu modoka inzoga se zivura ibitutsi kandi sabe nkajya mu modoka kuryamamo gake nka tunota taranti ngaruka ugasanga dumba aracyari kubwira n'abantu ati mani mugire gakuraje mushyire magatege ukabona ibintu yabigize ibye nyine urumva n'abantu bo gushimira bandi tapendo n'umuntu nahamagaye ku munota wa nyuma turahura uyu munsi ahita ambwira ati ejo duhure anita mani buriya agira gahunda byatari menya ariyo mpamvu amaze imyaka myinshi akiri hiti wowe se kumaze imyaka myinshi utagira gahunda mfite ukuntu muri utuntu twanjye njye se ko ndi nyirabugenge n'ubugenge bwayo nuko ubundi abantu baba ari babiri nyine hari uwo anita pendo ugomba kumara imyaka myinshi afite gahunda nanjye utaragira gahunda ariko nanjye nkaba mpari nari nyagasani wenyine utuma wibera ubundi ni ukuvuga ngo shyuha cyangwa ukonje ibintu byo kuba kugira gahunda cyangwa ntuyigire urazima ica gahunda burundu ntugire gahunda cyangwa ugire gahunda nka Savimbi agira gahunda Savimbi se Savimbi ni akazu yazi uri kumva Sabe nkanita pendo mana araguhamagara buriya akakwibutsa gahunda wenda habaye nk'impamvu iri butume udashite uyu munsi avuga ati bimeze bite mfite gahunda zanjye uyu munsi zinizi y'amasanda hari roke yakintu nabaje utasubije neza nk'umuntu wumva icyongereza cyane kandi iriya filime ukaba warayisobanuye mu by'ukuri hari amagambo amwe n'amwe mu muting ukavugiramo kwa kundi musobanura umuntu w'icyongereza umuntu wumva icyongereza akaba ashobora gutakara ubundi filime zanjye ziribwa n'abantu bumva icyongereza ahubwo reka nkubwire filime yanjye nayo ikinishije mu cyongereza urayisobanura mu kinyarwanda ariko ngumana na verisiyo y'icyongereza ntabwo bivuze ngo iy'icyongereza nayo isinyisiba burundu irabura verisiyo y'icyongereza irahari bariya bakinnyi bose bakinnye bavuga mu cyongereza ndayisobanura mu kinyarwanda sohora verisiyo irimo ikinyarwanda y'umuco wacu na kazi kadafi yavuze ngo iki ku bintu yakimye koko kadafi ariko icyongereza ngo si cyo yakuriyemo si wabo bari kumva CP kadafi bari kumva iyo verisiyo y'icyongereza ndashaka kuyisohora nyuma kugira ngo turebe hari igihe wenda ishaka no kugera muri Kenya ikagera ku muntu utazi ikinyarwanda ahubwo nawe akavuga ati nyamara hano hantu ndabona barakinnye agafilime keza ndabona hahiye ndashaka no kuzajya mbikora cyane ariko akora filime y'ikinyarwanda iri mu cyongereza kugira ngo umuntu uzayibona atari umunyarwanda avuga ati mu Rwanda nyamara baratwika na verisiyo yacu isobanuye hari udukoryo rega buriya nanjye na muri filime nkayongerera ireme buriya filime nyinshi ziva muri Amerika bazohereza mu Rwanda zirimo ibibazo byinshi ukazinoza ziba zirimo ibibazo byinshi ku buryo binahabanye n'umuco wacu
Muya nibyo ministeri y'umuco twajyaga tuvugana. Uganira na ministeri y'umuco. Eh ministeri y'umuco n'ururimi bari vuna ingoma nyakwigendera taratabi imana ari mu papa mwiza. Mukaganira ukavuga ati zira filime zo hanze akenshi ziza abazungu nibatinya nk'umu papa ugasanga ari gutuka nk'umwana we igitutsi kibi cyo kubabyeyi mu Rwanda utashyira mu Kinyarwanda kitanavugirwa hano. Subizi se ariko bari kuvuga mu cyongereza ruko abantu babigeze nkaho byoroshye ariko nyine ni kwa kuntu ni kwa kuri ukavuga uti iyo bigeze inaha rero ibyo bitutsi turi gusobanura twe tubikura mu bisimbuza iki tubisimbuza gatutsi korohereye nimba mututse kuri mama we no ku myanya y'ibanga ukavuga uti wakibgawe urumva se tuba tutabyita nakanyorosha nyine mutwe ku buryo kuko n'abana bari burebe za filime zacu aba mama nyine umwana atazakomeza ibibazo atari ke bavuze ngo saniki niki ngo madiki niki umwana akagenda bimenya cyane nabyo si byiza byumvikane ko wa mugani kuba nka Judith yatanze miliyoni n'igice sanda agatanga miliyoni n'abandi n'abandi bagenda sasabe harya wese wambwiye nkuza refresh wayizanye ariko ndaje ndebe amafaranga kuri konti ndaje ndebe amafaranga asigaye kuri konti yavugire mu ruhame oya buno bitu nyuma ya kamera urambwira ngo 1500 kandi ni make ninge nawe rega Rocky n'ese ubu nimbivugira aha tukabyeditinga tukabifatira flash yawe imbere y'abantu wambwiye nkuze ne flash nawe witanguye yigure terwa amafaranga asigaye kuri konti niba ari 3000 by'amadolari gura aba wihombeye nta kundi ugurama mo kimwe kandi wayamara ari nka bitatu eh kadafi na mahetu rwa samire yo kunywa essence kadafi rega nishare wa kadafi yo ni brag man gino bakubone ko wishimye kadafi cyakora umuguriye sanse ne amafaranga mani bahita bamubona yange kuza sinzongere kuyigura agarara barebe niba wishimisha ubusa bemerewe no kujya gukubita kuko amafaranga agwa ni menshi yari ibumoso bwa boss ishobora gi buryo iburyo bwa data ahantu atereka kambe mate yagatibeho gato nyine Kadafi nawe tumushimira no umukinnyi witanze muri ya filime akinamo neza yitanze ate se kandi yarishyu Kadafi oya ari gaburiya ibyabumare byinshi kumubwira ngo amafaranga ntago ari byo umwanya we no kwitanga yambaye agakweto keza ariko ushobora kuba yarahembwe yarahembwe maze kugwa turwase anise amafaranga umpaye wanaga ayisaguramo n'ibyango se kakaye ubwinye mirambo mare wa muhanzi bita Mr. Kagame yigeze kungurira essence 10,000 ari kumva ngurira essence 10,000 twa parike imodoka nakajya agenda karunguruka munsi kumana ngurira imodoka niwe paritse nabi ya essence ntiribuze kugimeneka ashira kanya ngumana nguribuka kejo se nguribuka kejo sister azajya kwishura ugomba kujya kumufata ukamudepoze Kadafi aranywa akiyo yarayanyuriye karaga kongomana kwa rafu tanka kiwagirwa gatoro wasasaba mana yahora numwarije muzakaruka amuhagarika kumana akabwira ati ariko twagusabaga permit ariko ko mbona essence yagabanutse genda kada hari nkuru ro kigeze kumbwira wababwiza muri gengo niba ari ibyo niba atari ibyo Kajya kwihagarika ngo ukiza gushaka Rocky winjira muri Rocky Entertainment ngo babwiye kutagira ababyeyi nabihakane ngo basabye imbarahari ni ibyo gusasa aho mvuge ko ngo ntazi naho mvuka nakuriye kwa gisima mu mfuko yaradufi uzi ibaze ko Kadafi namenye ko agira ababyeyi ndetse bamusigiye n'imitungo mu karitasi gitarama ejo bundi ya graduatinze arangije kaminuza mani mbona ngarashimira ababyeyi ngo papa na mama abaraberekanye mbona n'udufoto yagiye yambaye ikanzu y'umukara wanyishyuriye ishuri ugiye kubona unakira abantu ugira ngo niwe ndi bushimire amafaranga y'ababyeyi yaguraga mu kazi ejo twari kumwe n'umupapa ariko tubwira ati dukobwa tw'i Kigali we tutikise ngo umwana ngo uramwishyurira kaminuza ari we uyishyura ngo yarangize ukumva ari gushimira ngo abarimu kuri graduation ye agashimira abanyeshuri biganye basinyaga atendensi ngo mani ngo ukabona nta kuvuze mari we wishyuye kaminuza ndi mutipe yaza kuvugamo eh ariko mu kiganiro cyanjye yarakuvuze nge nago ariko nyuma oya uyu nguye ngiye kuri bruce ya leta naravuze ngo dusoze eh ati ndashimira Rocky kamera yanjye yavuye hosha eh kada tubwira umwe ari kuri muri iyo filime ngo wakinnye mu bwa mbere mu buzima bwawe wakinnye ukina bya nyabyo umwe ari kuri muri filime ne kada figeza kumbwira ngo n'umukobwa wigeze kuza kumureba cyagiye mu gitangira gukora simwatangiye kwikorera filime Dumba akigera mu Rwanda
cyangwa mbere ya yarahamaze ndumva ngo ntabyumve mu byo kwifuza ngo Rwanda mu mezi atandatu ifiye tuye kinyo mu mwaka batangiye kwikina mbere ko ndumva ngo twa ikinyo mu mwaka wose ngo umukobwa waje kureba Kadafi ngamubwira ko bamubwiye ko Kadafi ngo asigaye kina filime nyina ngazaje kureba Kadafi ngo mukinisha Kadafi ahita mukinisha ariko castinge yabereye ho asigaye kwa Kadafi kabeze Kadafi yakinye byanyabyo none afana gukinisha gukinya yakinye byanyabyo afana gukinisha abantu Kada nuwe mwere kuri muri iyo filime filime umwe hari kuri Moni CP Kada CP nkubita koko nge nani jambo nari mwe mba mvuga nta kintu nakimwe uvuga cyangwa nuko utazi icyongereza hari ukuntu nyine bagusaba na role irimo ibintu hakwi cyongereza sinabwo wabonye ronceje twakorera Radisson speech ya Kadafi ari icyongereza gusa oya ntaza yari yasinze kandi byarasohotse oya ariko byarasohotse bari twebwe twateguye show nka kuriya dukora uko dushoboye nitube duhari kandi duhari rozi kaba ziri muri Isiraheli babona imibiri Isiraheli aho Yesu yavukiye se abantu basenga cyane harya kada usengera mu rugo nsengera mu rugo iwanje nsengera mu rugo iwanje hehe ukageretse kicukiro centre cyakoze umukaritasi wamutuje muri etage ya rabe mu kiye nawe ntabwo yavuga ngo atuye haratongiye ngo ngo mukageretse nakoraga mani kabagahenze umuntu agomba kukagaruka akakibanda kandi uramira mu rugo ntukira umuyisilamu se umuyisilamu se ko muri mugizi buzuka batangiye kurya umbonye ndi yese mukaya bwa rimo dusaje ubwo nubwo uri mugisi umuntu agusomeje kuri Pablo wabura gusoma wenda kuko nyamamazana Pablo nubwo aburi mu gisibo hari ukuntu uyo wakwihangana ikwegereza imana kuri ni kwegereza imana cyane murabona ko Kadafi yishimye maze kumuha turubasa ngo ayigendere zira turubasa za rero banze none izo sinzi ko nzazikira ndaje handagira ngo ngizo nkwe tumana zo nkwe tugenda gake Rocky kugira ngo abantu babyumve neza tukiri hano twicaye aha muhanzi kazi bita Momo Mobile Roman nawe yari yemeye kugura flash amafaranga yemera yohereje Momo w'umuntu se cyangwa ni Momo Momo n'umuhanzi kazi yitwa Momo uramuzi wewe narengize ngo uvuze kuri Momo Momo yohereje kuri Momo amafaranga yemereye muri launch yacu urakoze Momo nako Momo ari umuntu wa danje nzana ngufashe telefone ndajya nkureba arabohereje aya ba witonze ariko ni fresh kugira ngo abantu babyumve neza fungurira kugira ngo abantu babyumve neza urumva kuba byonyine nka Judith atanga miliyoni n'igice nuko yarebye imbaraga filime yatwaye nawe yarazikoze amafaranga nawe yakoze filime ni ibintu yumva ako Judith ni umuntu abantu benshi bakwiye kujya bashimira witanga muri ruganda rw'imyenda kibazo nuko yakoze ibintu nk'ibi ngibi njya mbona abantu bavuga ngo uyu muntu afite depression ngo niyo mpamvu ari gukora ibi bintu ngo nta ngabaza abantu bose ibintu nk'ibi ngabaza nyine abantu bose bagize depression yo gufashanya afata ku mavuta y'amafaranga afata ku mavuta yakoze album nabonye abantu bavuga ngo Judith afite ikibazo ngo none se ngo ni gutatanga amafaranga nk'aya ngaya ngo ku muntu ngo kiniki nise umuntu kandi abari mu mutima mana ubuse depression yatuma umuntu abara amafaranga mana abandi se ko bafite abandi se ko bafite depression yo kwanga abantu kudafashanya ibaza bwo twese tugize imana ikadufasha tukagira depression yo gufashanya twese twatera imbere umuntu abwo se nta wundi muntu ufite depression ngo anyere kutuntu twikorera ntabwo ari depression mana none se Rocky iyi filime kugira ngo uyu munsi be yagize kuko ari ukuyikora no kwishyira kuri platform nabyo bwabyo nabwo byo gwaje ntabwo ari amafaranga make bya gutwaye amafaranga angana gute bya gutwaye imbaraga zingana gute iyi filime yantwaye amafaranga menshi ariko ko iyi filime nayikinnye mu gihe cy'umwaka umve kugira ngo umve ikintu birenze niba kurikira ibiganiro neza fresh hari igihe twigeze kuvuga ni ibintu by'imiziki n'abayinsa nk'ubiretsemo gake ndi kwikorera filime ni igihe kinini kuko filime irahenze kubita seti amafaranga amwe akaba arashize ukajya guhiga ndi tukubonye ukadushoramo sinananiwe kuguramo utuntu tundi twamfasha ariko kuvuga ati nagiye mu myidagaduro niyo nakuyemo udufaranga duke dukenya tuntunze ariko nyine nta mafaranga mfite ariko ukavuga ati amafaranga uyu afite Rocky ayo ahubwo nuko uvuga ati izi filime zawe bazirebera ubuntu oya barishyura nyine none se ajyahe nyine ariko ntabwo ngangana nk'ayisimbi abantu ufite babiri bonyine se so ndi wo ku ruyenzi n'uwo
kuri hano wasavimbe ariko urumva biba ari ibintu nyine bya danje kwa ngo nimbora bwo miliyoni zingahe ni nyinshi cyane ni menshi kabisa kuko mu gihe cy'umwaka nange nago nayateruye rimwe ngo nyashoremo buri munsi washyiragaho natekaga imitwa ahantu two bamimbye nketa nza nkadushoramo na gicyo kwamamariza umuntu barangiza ngo roke ngo nta modoka gira agenda kuri moto kumbe udufaranga twose ndufata y'inkongo mani wahinduye kadufata kadura rava 2021 oya nta modoka ngiye mfite roke ari kibazo nakoba je utansubije abantu barabyumva ni filime yagumutwaye imbaraga nyinshi n'amafaranga ubaza amafaranga buri mukinyi ari guhembwa byanyabyo n'amafaranga menshi cyane sibyo kwabaye mu buvandimwe habamo n'ubushuti ndumba ubumufasha aragufasha Anita Pendo mamufashanya gutyo ba Brianne gutyo gutyo yaba ari kuvuga ngo buri muntu ramwishyura ntago nari kuyabona bijyanye n'agaciro afite ntago ari kuyabona kabisa buri munyarwanda arabizi ahubwo abanyarwanda bose banashimire abastari bose mu Rwanda bagaragaye muri ya filime Anita Pendo ni izina rikomeye ndumba basanzwe na bari izina rikomeye afite nibice ribye fata ku mavuta nuko Young Grace bose ba Kadafi basavimbi basketu nabo buri abarimo bande nabantu benshi ko ntawe harya mikorojena rimwe mikorojena karimo nabantu benshi akora iki babibaza hanze hanze y'ibyo mukora ngo akora iki ariko ubundi mikorojena akora iki mikorojena akora iyo bwaba dore abantu abantu baje bambaza ngo bakora iki bambaza kera bambaza ngo Kadafi akora iki baza ngo ari umufotografe wa mbere mu Rwanda niwe wa mbere Je wende hari rutonde bakoze ku Isimbi TV kuri kuri Instagram ngo ngo aba fotografi 10 ngo ba mbere ngo mu Rwanda bagezwe barabatondeka nimero ya 10 ntibayishyiraho Kadafi ni yaza abafana bahise bishyiraho Kadafi hariyo commentaire 700 zivuga ko bashaka Kadafi hanyuma barambaza bajya babaza ngo mikorojene akora iki ni umupampi wa akora iki mikorojene rero mikorojene acuruza amamoto muri Hawojini mu mujyi ku bantu bajya baca kwa rubangura buriye imunotse mu gutya yepfo no mushinwa wazanye mu mutumo Rwanda kuyacuruza ariko binavugwa ko nyine mikorojana afite imigabane cyera igize kuza mu Rwanda aje kubaka imihanda akahita tera inda mama wa Jamari akahita asubira mu mushinwa guhiga amafaranga arikumva agarutse aje gushinga uruganda rwa Hawojini ahita atumira Jamari ahita mu aho mu mwana w'akazi bura Jamari eh ni kimanye cy'umushinwa ni iki ni soma ariko ntuvuge none amafaranga yoherejwe noneho uri kumva Jamari rero nibyo akora acuruza ahantu ko ari kohereza amafaranga ku bwinshi roki abantu baraza gukenera nimero bashobora kuba bakomunikatingiraho nawe ibihumbi 100 nyavuge se tukabihera udufurash umuntu akavuga ati none ngiye ndashaka guhura nawe hari abantu bakiri hano hanze batazi n'ibyo byo gufungura bya interineti ugatari ko abahungu ko numva bakoze ibintu byiza nitapendo ko mukunda akaba arimo ndumba ko mu Rwanda ari bubayoboye ni muvuga ko mwamamaye eh ko nshaka kureba uko bimeze nta bimeze gute nta nimero ya telefone turi butange turashyiraho nimero ari nimero ya bwite bwo wasara ndashyiraho yangira kandi ka nimero kinyine kara ariko nkurikirana nako nza nkareba wagwani nkavuga ni umuntu ko ushaka gusupportinga sinema nyarwanda ashobora kubarizaho hari n'umugabo wanyandikiye nimba yitwa Lazaro ngira ati filime ndashaka kwishora amafaranga ubutatu ugakora izirenzeho none ukurusha kuko yabonye ko bishoboka abantu benshi nagore bazi ko mu Rwanda hari abana bafite ubumenyi bungana kuri bakora filime no muri Amerika bari bakavuga ati Imana iki gihugu se ko kirenze ni hehe uri kumva nimero tureshyiraho dushyiraho na link ni Eastflix East ya East Africa flix.tv filime uyisanga ukishyura 5 byawe uba ari umusanzu ukomeye ukomeza gutuma dukora ibintu byacu nakobajije kare ngo iyo utaba umusobanuzi ari gukora iki Je undi nakabaye naragiye muri politique. Ukora nk'iki? Gahunda se ubwo nyine urumva umuntu agiye muri politique batari ugukomeza uzamuka mu nze kuzamuka. Pak. Uzamuka ukora ukorera igihugu cyawe. Igihugu vanga uzamuka mu nze. Pak. Ahubwo uko byari kumera kose ne kuba ndi muri politique. Mfite ukuntu nyine buri mfite makantu ubumenyi ku kintu kijyanye n'imiyoborere mba numva abantu nabayobora mu nzira igana heza none se kandi nkagira akantu ko kwitanga wigeze ugira abantu runaka bashaka babiri cyangwa batatu uyobora mu buzima bwawe eh ubumenyi njye arahantu nize ntayobora chef de classe w'umwaka atari njye kugeza aho baduwaye wigeze ubaduwaye ndaza ubaduwaye nzi ni junior nawe yari duwaye muri RDK uri duwaye hagana he
Saint Joseph Kabgayi. Ego. Noneho ndazamuka muri kaminuza. Ngeze no mu kazi kambere nakoze mbo muyobozi. Ngeze mu basobanuzi. Wowe uraga iki Seroki? Ngeze mu basobanuzi naho. Wowe utarasobanura. Wowe uraga iki aho wakoraga? Eh buri ano banje gukora muri BK. Ndu muyobozi. Wa bekaze. Kana ku rwego rw'igihugu. Wiryo shami branch manager. Nangara umwagenti. Wari umwagenti wabandi bafite amafaranga ibihumbi 300 twahita gushyira kuri ko. Oya, oya bari nanage. Ariko mbase. Eh. Gutyo ngeze no mugasobanuye. Ngeze no mugasobanuye. Wahitwaye ubuzima n'icyuma. Eh, yaba mu bikorwa yaba no mukinyi nkomeza kubayobora mbabwira nti dore ikintu ibintu bikorwa. Dore ikintu bikorwa ubundi. Duhiga amafaranga tunyuze muri ibi. Bigenda gutya na gutya. Eh. Rega njye mfite ibitekerezo nuko mburi igishoro. Kandi abakire naba guteretse imbere. Urimo barakureba ubundi njye mba ndu umuntu mukira kwigomagara akambwira ati bitesha ndisaye. Buriya nuba habakire. Eh. Akantu ko kubaha umukire nakantu kigeye. Iki kintu cyambere dukwiye kuba. Tabarwa yakavuze ujye uha umukire ubundi. Inde? Katabarwa. Katabarwa ninde se? Umukire kugira ngo nabyumve. Eh. Eh. Katabarwa we. Umupeti waguze inzu ya miliyoni 100 arangije ubu ngubigeza kuri miliyari. Eh, wa mupeti wavuze cyacana cyavuze. Cyacana cyavuze ngo ngabakire baho mu nzozi zacu. Cyacana n'ikimene. Oya n'umukire man. N'umukire nawe. Eh, umuntu akubwira ati gende umukire. Roki tuve muri ibi ngibi abantu baba bibi. Eh? Ubwo rero turamwubaha. Ya, genda mwubaha ariko. Aya bakire tujye tubumva. Mundi isuzuguye umukire ni wowe ubihomberamo. Kandi yarabisobanuye. Kuko umuntu ajya gukira. None se umukire umusuzuguye akoresha undi. Ayo mafaranga ukayabura. Aba yarakize n'ubundi atagufite. Aba yarakize n'ubundi atagufite. Bivuze ngo uke n'ari yakomeza gakira. Wowe ukeneye gukira wowe kugira ngo ukire uramukeneye. Ya, nibyo. Ibyo bintu nibyo ngiye abakire ndabubaha ariko. Nawe urabuba. Niyo nabiciye gahunda nkatinda mundaza nkabwira ati mukire. Baguhe baguhikawa. Wari iyo ni system ya Junior. Junior yagiciye gahunda araza ngo wankwe ikawa se. Kandi ubwo ibigura bibiri. Ati Junior ni umunyenjuga nagwa. Umunyenjuga mubi cyane. Nagwa mu rukundo rwavuze mu kuronchinga filime yawe. Nubwa mbere giye numvise uvuga ibyo bintu. Bwa mbere mu buzima bwanjye. Numvise usubiza abantu bakugereranya na Junior giti. Yagenze gute? Iryo ni. Wundi kuki abantu bakugereranya na Junior giti? Ese bakugereranya na Junior giti urabasubiza iki? Bakunda kubikora abantu kandi Junior ararenze Rocky ararenze eh Rocky niwe wamuzamuye eh bati Junior buri yaramuzamuye eh oya biriya byo biriya abantu benshi bakora akazi kamwe n'ubundi barabagereranya cyane abantu wabumva bakwishyura competition ya Cristiano na kini kimesi Ben ngo na Medi abandi kumva ngo Wizkid na Melody barabagereranya nyine bafite Wizkid na Melody Melody bakabagereranya wina bafite ukuntu nyine bagenda bagiranya abantu Sabina wa munyamakuru kuri CNN harya yitwa nde umumama oya opura ugasanga uri kugeranya na opura cyane urinde urenze y'abantu bakora akazi kamwe barabagira kandi bose yo barenze ponda ati yakusora indirimbo gahita bamugereranya ngo na ba Medi ugereranya gute umuhanzi ugitangira n'umuhanzi ubimaze n'imyaka 20 kandi ariwe ngo wanandikiraga ba Medi ahubwo buri ponda ati uko indirimbo yihe yayago ubushize nganira na ntuze na Kadafi narabimubajije hariyo yambwiye ahubwo siyo nanganiye oya ntago mvuze ndavuga ibyo gukunda indirimbo vibinga nawe ufata akaboro kitwa nimba ari rata si ratara ariko rata ni sawa na kasi swingi uvuga ari fresh kandi ibintu umukora wabazi uko ari swingi nazo nizabura kuko ibibazo n'imihari badutera utitayemo wazabaraka ariko sabereka nkubwire ufasha amamiliyoni menshi urahebye nawe wakavuze ati ikimodoka cya danje ikizo cya danje nakiyitamo uyasushuye muri filime ukoze filime kugira ngo abanyarwanda bahe ibyishimo bari hose ku isi bishimire vuga ati igihugu cyacu gisigaye gikora filime nk'izi ubabwiye ko kuyireba ari $500 tudorari dutanu yandi mujyana mu tubari mukavayo mudasinze mukavayo bakavayo batanasinze banarwanya bakubisa amacupa cyamuba mu bakobwa ugasanga ntibayiguze urumva semani utitayemo ngo wiyibageza ku gahinda bagutera kandi ari bukorera wakora iki niho rero paburiti gobokera kavuga ati reka ninywere paburo nisengere Yesu nk'umwami n'umukiza umwe inzoga ukabuzana ukazibuzana Yesu biba ari byo Yesu se njye ntabwo umuzi inzoga na Yesu uzinywa nyuma cyangwa mbere njye namamaza kiki na paburo nkanayinywa nkeneye kwica inyota
padiri se kaza mu rusengero ari gusoma misa akahita afata umubiri wa Yesu Kristo akahita wuza nakayoga akahita nitamo ahita tukuna bihuza neza padiri ntago ari inzoga padiri ntago ari inzoga iriya divayi yabo mbani ndayizi byahatari ndayizi wigeze umu padiri se ndayizi ngiye nabaye umuhereza twajyaga tuyiho tukitamo Saint Dominique mu gatsata yiri umuhereza twitagamo none wazaga mu misuri hayi bose suwize wazaga mu misuri hayi oya padiri yagira gutya kwati numubiri wa Kristo akawumanyura urumva vanze Kristo niki na kadivari kadivari gagafashwe mu rugero nari cyane bitewe n'imyemerere yawe ariko nanone cyangwa se utari wa muntu inzoga zikoresha amafuti ese ruko tuvugishije ukuri ibintu byarakuvunye iba witamo ujya mu misa nk'umuntu wabaye muherezo kuva rero natangira guhitinga nsigaye njya mu misa gake ko njya mu nkabona na padiri namurangaje padiri agatangira ngo dusome ngo mu ivanjiri ya Mariko ngo twanabonye yicaye hano kubera nanjye nitwa Maka ukabona padiri utangiye kumurangaza ngo dusome mu ivanjiri ya Mariko ngo yicaye aracyaza yidusomera ukabona abakristo barangaje abakobwa muri korari noneho iyo bakimbona abamansera noneho by'umwihariko Nawe andere we kanje njya mu misagace nabwo nihishe nicara inyuma kuba ari weho cyamamare kiyoboye ibindi nyine buriya nubwo abantu wenda bavuga ngo ni byiza ariko nge nk'umuntu bibamo biramvuna yitwa Roki Kimomo ni wakoze filime yitwa Umujinya w'umusirikare cyangwa se Wrath of the of Soldier of Soldier eh ngo kitwa itwa Wrath of Soldier. Wrath of Soldier. Eh, umujinya nyine w'umusekirite. Umusirikare. Umujinya w'umusirikare ni filime nziza byahata. Ya ni filime nziza. Birangiye ga flash ndagafite mu kanya ndaje ndeba amafaranga asigaye kuri kwa. Sambikana tubishimira buri mu bantu bagerageza gushyigikira industry yacu. Ni filime nyine y'umuntu kumva ni umusirikare igihugu kiba cyemera gituma ahantu bikomeye. Igihugu rukimuhamagara yarari gutegura ubukwe. Kumva tuvuga ati reka mbanze njye gutabarira igihugu nyuma y'icyumweru ngaruke mite nikorera ubukwe n'ubundi ntaribi mu gihe umukobwa ari kwitegura iby'ubukwe buri minsi mike umugabo ngo ave ku rugamba agasa ibirara bikamufata ku ngufu akanashya akanapfa akagaruka yarakaye rero agatangira kubahiga bereka umujinya ibisigaye mugende murebe muri sigaye ni kuri eastflix.tv hano muri description hasi ndaza kuyibashyiriraho nyine nta kundi bashyiraho link nyine ikomeza kire ntiwamurakarira ibihumbi bitanu ariko buriya ni menshi sabe Uya ndavuga link kuyishyiraho nyine umukire akomeze yikirire. Ahubwo umukire nararwaye. Eh. Roki turagana ku musozo nabonye ufite indi session ugiye gukora n'abakire bakeneye gushora amafaranga muri ibi bintu ariko abakire muri mu biki mwaje mukareba Roki. Ndaza kubaha nimero mwamuboneraho. Nge nize gufata amafaranga make tukayabyaza menshi. Ibyo nize superior. Umukire ufite amafaranga ajya amagara mbwiye ati Roki ko ufite amafaranga yakwikubate mu gihe gito nkwereka ukuntu tukora utuntu twacu ikintu cya junior ntago wagisubije icyo tugamusoreza kugereranywa na junior bivuze iki mu kazi kawe ese wundi ni indurenze kongeranya na junior nyine ni ukugaragaza ko akora cyane tu kugaragaza ko ari umuntu ukora cyane kandi ushoboye kuko bamufashe bakamugereranya n'umuntu uri hasi wa fake mu kazi dukora baba bamusuzuguye ako nimba bamufashe bakamugereranya n'umuyobozi wagasobanuye ikigaragaza ko junior ashoboye ari umuhanga ni nakora na wabizi neza cyane numva rero kwibagereranya na junior ahubwo kandi utangiye umbwira ngo yomugereranije gusa junior ndamwubaha ni inshuti yanjye n'ejo bundi kuri show yanjye urabizi afite umuhanzi uhenze witwa Kurisizi yaramuzanye aririmbira abantu ku buntu tutanabipanze ambwira ati susurutse abantu urumva mbira ni ibintu urumva ko ari umuvandimwe ariko nyina akabikora nk'umuvandimwe ni na miliyoni menshi nakamuhaye nkishyura n'umuhanzi wa Kristo ubu ni umuhanzi uhagaze neza mu gihugu urebwa cyane kuba rero junior yamuzana muri show yanjye akahita ambwira ati tubatemo urumva ko ari umushuti wanjye ariko twaranababaranye bari junior ni ishumi yanjye mana tuzagaruka ku ifungwa ryanjye nawe kera tukira abana tugihubuka urumva ko twanyuranye muri byinshi hano mu Rwanda uyu na Junior mwanga abantu bagira udukose nyine urumva mwarafunzwe bya nyabyo cyangwa niho nkora bafunga Kadafi bafunga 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 urumva ari umuntu nyine twaranyoranye muri byinshi tuziranye biba ari fresh nyine
Wowe no barafunga. Akuntu rimwe byabaye rimwe kumwe abantu ba muri abana mugakosa gakosa gatonya. Mu gihubuka buri ara amaraso y'urubyiruka ashukana nyina abantu gakosa. Ariko ukiri urubyiruko. Nyiri urubyiruko. Ni nk'ibi bishuka Kadafi. Kadafi se? Ngo ni ntaba yikora kuri kamera. Si akora ibiganiro nk'inzoga. Kadafi cyiza cyangwa inzoga byibuza zinjiriza igihugu amafaranga menshi zitunze abantu benshi nk'abafite inganda ugasanga zaba abakozi benshi akazi zisura imihanda ikubakwa n'ibiki izo nzoga buriya Kadafi uzabonanywa cyangwa njye nimba atari United Gin. United Gin ubwo reka tunayishimire. United Gin nicyo kinyobwa cyashoye amafaranga kugira ngo iriya filime narindi gushora amafaranga menshi bagira gutya boss yarambwira ati reka ntemo. United Gin igira umuboss witwa Norbert undi wa itanu Ruberi business group na junior after giti business ni no bafite buri ruya hari ahantu habera makwe romantic garden buri babyita ubukwe ibaze ko yambwiye kazantwerera arantu ninjye gukora ubukwe ariko umva okay. Kandi no hana abantu bose basobanutse bakorera ubukwe ndetse okay. Ndangize se urumva rero umukire mwongo umukire mwongo wa nkano Ruberi nyine ufite United Gin akaba ati kinyobwa cyanjye tugiye umusanzu dutanga kuri urubyiruko niki urumva ko icyo kinyobwa niki abanyarwanda bakwiye no kwerera ngo ahantu uzakorera ubukwe bona bitarongera ko gutwerera isanduku niko kadafavuze aho nanjye ariko naramubwiye ni bose kano ko turi tugasimbutse ibintu nyemereye rero ntacyo nzabikoresha ariko ibindi yemeye arabikora n'umu papa mwiza ufite uruganda rukora ikinyobwa cyujuje ubuziranenge ndetse cyaje mu gihe gito kikahita gifata isoko abanyarwanda bose bakatuvuga tubundi United Gin yabagahe twanywaga ibiki taraza urayinywa United Gin ahubwo se we waza gukora ikiganiro utayinyweye ko uri gushaka ahubwo se ubwo wabasha gukora ikiganiro kuko wayinyweye United Gin reka mubwire igorora ijwi na filime nasobanuye imbanza kuyinywa hano munkurikiye ntawe nshutse United Gin abakeneye kurangura mujye kuri Instagram mwandika United Gin murebe account yawe mubandikire ariko icyo nzi cyane hose mu Rwanda imaze kubafatisha twikomereze reka twikomereze akabazo kanyuma Rocky niko dusoreza imyaka yomaze muri ibi bintu mu byukuri ni igihe kirekire gye nkuzi igihe kirekire nakuze nkumva wakuze nyumva imyaka umaze muri ibi bintu kwandikiraga kinyamateka ni igihe kirekire ubimazemo ni ibintu bitunze imiryango myinshi uretse namwe basobanura n'abacuruza izo filime n'abakora kuri za website mwagiye mwubaka n'aba ba Kadafi mwagiye muzana mukabazamura n'amashene mwagiye mushinga akazamuka Rocky Entertainment njya mbona mushyiraho ngo tugoroba ngo twababyeyi ni hari abibera ariko bira n'urugomo ntabwo ari akagoroba n'urugomo rw'ababyeyi se duhindurize n'urugomo rw'abasora hari icyo wabikuyemo nk'isomo wakwigisha cyangwa wasangiza abantu bakiri bato hari umuntu urotana yo kuzasobanura cyangwa kuzakora ibi bintu nk'umwuga ariko hari isomo byagusigiye mu gihe ubimazemo entertainment muri rusange ni rero isomo wayigiyemo entertainment ikintu cya mbere ikora cyane cyane iyo biguhiriye ubizamo bikunze ukabikora utazi ko ari umuntu uzakumenya ikintu cya mbere kibamo amafaranga ashobora kubonekamo iyo ukora neza nyine amafaranga araboneka ariko nanone biragoye nyine kuba ushobora kuba ufite abantu benshi bagukunda utazi ushobora guca ku mu mukecuru abwira ati waca ku bwana waca ku mukuru abantu bagasara bakaza ari benshi ki bishobora kukongoza nyine bishobora kukongoza ukugira iyo muhese ugahita bishobora kukongoza ukibagirwa ko uri umuntu nk'abandi nyine uzavuga uvuga ati ndarenze byadanje ako nyine ni ibintu bisanzwe n'akazi nka kandi niko ugomba kubifata ukitwikira wenda ushobora kubivuga ku munwa kudasanzwe ariko mu mutima w'ubizi kuri umuntu usanzwe nyine uraho ari akazi nka kandi burani n'umugisha mani wa danje kubona abantu bagukunda utabazi kumva umuntu aragukunda akunda ibintu ko rutamuzi ni amahirwe nyine ya danje noneho ngengira nka message nakira buri munsi ntabwo nabura message ivuga ati Imana ijye iguha umugisha iguhe kurama udukorera ibyiza utuma tumererwa neza buri abantu bareba filime zanjye rega bazi wagwane icyo gihe rero turatu message n'imigisha y'ababyeyi n'abasore bansabira nkeka ko ari byo bitumye mukimbona kuko njye akenshi nshobora no kumara n'iminsi ibiri ntarasenga ngo yagera muri itatu yo ntabwo yagera
Oya hari giye ukora ugahera mu gitondo kageza n'icuru karyama saa 10 naniwe uri buzindu gukora ukibagira gusenga nk'iyo minsi ibiri. Itatu yo niyagwa mu wenda. Ako nyina amasengesho yabo bantu dukorwa tw'abantu nibyo bikomeza gutuma abo ba mama basengera rogi. Aye mfite aba mama n'aba papa bansenge. Za Canada hehe. Yose ubundi bivuga ati. Eh. Ariko nge bura twe tugira na principe yo kwirinda gukora ibintu byiza cyane ngo dukabye. Kuko abantu beza ngo bahita bapfa. Ubu wirinda kuba mwiza. Wirinda kuba mwiza. Abantu beza byo barapfa. Iyo ukoze ibikorwa byiza cyane ukaba umuntu mwiza cyane uyitupfa mare. Biba byiza ukanyuzamo ugakomeza ukora n'ibibi. Naroki ntabwo yapfa nonanga. Nge ndi kubiri kure. Wapi? Nge muzandambirwa. Ugerageza gukora ibibi byiza bikagutanga imbere wowe. Ngerageza gukora ibibi byiza bikantanga imbere. Reka dushimire Roke yababwiye platform filimi ibonekaho iragura amafaranga 5,000 gusa ku munyarwanda n'umuntu ari umunyarwanda upfa kubumva ikinyarwanda cyangwa icyongereza. Ni filime nziza, ni filime iri ku rwego mpuzamahanga. Ntabwo ari filime wavuga ngo ni filime iri roko. Njye nawe nkore ibintu biri lokale rega. Nuko ngiye mbura amafaranga ubundi mani ibi bintu byose nabihindura. Kuko ngiye mfite imyumvire n'imitekerezo itanyemerera kubika amafaranga. Inyumvisha ko amafaranga agomba gushorwa mu bindi bintu birenzeho kugira ngo ubone ibirenzeho nyine. Asigaye ukayarya. Uri kumva? Oya nka no gufasha abantu yaha abantu. Uri kumva uko ngo rero mbonye ibice nimba mfite nshobora gukora ikintu cya danje ugafasha abantu ba danje n'amafaranga ufite. Zangagari za danje zitajya zibikora. Urumva ubonye amafaranga ibintu wabihindura. Je nifuza ko ibintu bihinduka bikamera neza kurushaho wavuga ngo ubitse amafaranga uringagara urya neza ubayeho neza wenyine ugakora impinduka nyine igihugu cyose n'isi yose bakabona ukavuga ati uriya muntu yakoze ibintu birenze. Kandi gukora ibintu birenze buri amafaranga hari uruhare runini nabigiramo. Niyo mpamvu mbabwira nti mba umuntu ari kugerageza gukora utuntu duto duto akabishyuza 5 reba iyo link iri muri description hasi kandi nawe ugira utange 5 kandi wishyure 5 ariko ukuntu nikorera utuntu twanjye araje yongera batemo uraje yongera udutemo ako naka ndabatamo kimomo wakoze cyane nyagasani abe muri proje yawe bizagende neza tuzabonane wongeye gukora indi filime rero kitwe tumaze imyaka 2 tudakora ibiganiro irimo arwana na proje iremereye cyane ngira ngo mwayibonye abatayibonye nababwira iki sabe nawe reka tugushimire kandi umusanzu utanga no gushyigikira abantu yaba twebwe mu myidagaduro yaba baba mama n'aba papa baza hano bafite ibibazo ugasanga hari ukuntu ari kugenda bafashwa n'abarwayi muvuza namwe mukora akazi kare kandi namwe muri baroke bari mu bantu bagenda bashyiraho amafaranga bakontribua oya ngiye ariko hano hari ikibazo ngiye ntami ibiceri iyo mbifite ariko cyane abona bifite nkabwira n'abandi bafite ati imana uyu muntu twamufashije koko iyi filime ariko nikuye uko agasobanuye filime z'utwo mukafunze kandi ariho biri kubera nanze kuvanga gasobanuye na filime y'inyarwanda nakinishije bajye kuri eastflix.tv turebe filime igezweho yego ese roke ko uri umuntu abantu bakunda wagusaba akantu gatoye nubwo muwo mwaramamaye mufite amazina akomeye muri abantu barenze nk'uko abantu babizi cyangwa babibona nubwo atari byo abantu babatekereza yuko roke atazi gusenga tugiye gusoza ikiganiro n'isengesha jya kimomo bwa mbere mu mateka ye kuri kamera agiye kudusengera mbaze kubaza akabazo gatonya umunyamakuru arabaza ntabazwa umunyamakuru ngiye se mufata nk'umunyamakuru mfata nk'iniga yanjye twe umunyamakuru ngiye kuvuga ngo mfata nk'inzerere ntabwo ari inzerere zimana ngiye mbaza akabazo gatonya umuntu akwise n'inzerere abantu bagukurikira uhora ukorera ibintu reka agiye ntari ibimana Ubu ukora inzererezi nta mafaranga mfite. Keretse mbi ku isari buraga ariko umva ubundi se nturi inzererezi. Hari bimana. Mu kanya ikiganiro hano ukazerera ku kimironko ukora ibi. Mu kuzerera duhiga ibiceri. Twese tuzerera nta hanyamata. Swize gatugise musore w'umukatolike. Warayize. Gusenga definisiyo yo gusenga muri gatugise imivuga ngo iki? Definisiyo yo gusenga. Nkuko batubwiraga ngo icyaha ni iki icyaha n'umuntu akora yabigambiriye yageze gutya abizi neza kandi abishaka abizi neza kandi abishaka gatigisimu ivuga ko gusenga ari iki birananiye ngenda yamanitse ntarokanya na kadafuhita abeshya abantu nanjye simbyibuka neza ariko bigaragaza ko muri gatigisimu nyine ari umubano w'umuntu n'imana n'ukuntu bavugana hagati yabo yihana yishimye nanjye ngo mbaje definisiyo ya nyayo kwa kundi babisobanura gusenga ngiye mbibara
gusenga mbibara nk'umubano wihariye w'umuntu n'Imana. Keretse abwiye umbwira ngo ngusengere cyangwa nsengere abagiye kudusengera, tugiye gusenga. Ngeze ngo ringire kwisengera. Aho ngiye nsenga ku giti cyanyu. Oye we. Hari udushida muri Imana mutakwiye. Navuze ngo Rocky agiye kudusengera, tugiye gusoza ikiganiro n'isengesho. Abantu bajya bambwira ngo ngo kubeke bamwe abantu bamwe mbazana bagasenga ngabane ntibasenga. Kuki kadafata arasengana n'imwe mu kiganiro. Mwitegure ikiganiro cya Kadafi yatangije isengesho. Barabarunguza n'abagasenga barabyishyirirwa n'amatoro. Ariko gusenga ntago ngiye byara. Ukire ka dusenga. Kwanza kuri bibiri neti imbere y'Imana ntago bitwika. Nese mukanya twari imbere y'iki. Ari imbere iyi Simbi TV n'ibikamera. Senge Imana. Tuce bugufi dusenge. Mana wakoze kuturinda wakoze kubw'uyu mwanya wose tumaze hano hari ibyo turi kuganiriza abantu hari ibyagenze neza wenda nibyo utishimiye nibindi byose dukora ukomeze kuturinda uduhe ibyo dukeneye bya buri munsi nabandi bose ubafashe n'igihugu cyacu gifashe ikindi mana kora kata zawe n'uburyo ukoramo ibintu byawe bano bantu badukurikiye ubibumvishe neza kiriya filime bagomba kuyigura 5000 kuri eastflix.tv amen kumeze turinde Imana yahaye link oya Imana yahaye link kuri mwe ngo mara ko gukoresha Imana ariko ifite ukuntu ikora abantu bakubyumva mana ikintu usabye Imana roko icyo nzi cyo iriya filime yawe zagurwa igomba kugurwa n'ubiri kugurwa uko byagenda kugura nk'abagura amasuka ya cyapa mobile money ziri kuza nka notification zawe Imana byiraza kubikora barayireba ngiye n'ubwa mbere nsengiye imbere y'abantu urumva byanangoye kuko ngiye bundi ifite ukuntu nihera n'Imana tugasenga twenyine abantu wabagaruka mukahita witamo nibamenye kujya unasenga bakajya munuhora n'imigisha kubarusha wisekera wisekera kuko buriya nayo birivuga ko idini nyakuri ari rifasha abapfakazi imfubyi n'abatishoboye kurusha kuvuga ngo idini nyakuri niri senga ibi n'ibi niryemera ibi n'ibi udukorwa rero twanjye twagufasha no gukora ibikorwa byiza inyuma y'akaba dukomeza kubona nyine shining kugeza nshizemo umwuka ngishining mukavuga atari koroka bigenza kumbe ni Imana ibi byihisha inyuma mwe muzi ngo ni imbaraga zanjye kandi ari Imana ibinkorera Mani imbaraga za Satani ari kadafi. Oya ubundi nimba utizera Imana izera Satani uhitemo ikintu kimwe. Apana ibintu byo kuba hagati na hagazu yazi. Uyifera mukanya ukarya ibyana mukanya ukagira gute. Akazu yazi niko kabi. Niko kabi. Roki wakoze cyane jya gasara kugira. Abantu mudukurikiye iyo link isabashyize muri description mukandeho nk'abagura basuka mu kabya. Ni 5000 gusa dukomeze twitwikire.